Parafe irarenze Mana yanjye. Sha nizere ko rwose ebana nta kintu abantu barabivugaho. Ndebe ndenguruka ndebe neza ngera mu rumuri neza. Ewa sha. Uyu mukwaferi ararenze we. Nuko ntibagiye izina rye kabisa mba muvuze ebana abantu bose. Urumva bakagira gute? Sha nuko tutaziranye n'ubundi no mu buryo busanzwe namubonye gutyo gusa. Arabyumva kabisa. Kongeze hano kare. Nigeze numva mushiki wanjye avuga ngo yaba yaje. Turabiteze. Meze ute? Ari bimwe. Meze neza. Twaganira na mama. Akubuze mama ndiwe. Ejo bundi ngari nasanze muri kuganira. Yakubwiye ibya papa aho kugira ngo wowe bikubabaze ahubwo nkabona uri guseka. Biriya bintu byari bisekeje buriya. Urabinyibukije. Gusa koko mbwira nawe reba papa umusaza kuriya koko agiye mu twana dutoya ntabwo bibabaje koko. Neza ahubwo aracyasekara. Umva no guseka biba birimo ibi bisekwa nk'ibyiza rwose. Biriya bintu njye byarambabaje na n'ubu bikimbabaza. Njye rwose papa ndamutse mubonye nagerageza rwose tukabiganiraho. Yakwiyereka se papa? Kubera iki? Ntabwo umuzi. Njye mba nagerageza uko nshoboye. Nubwo nabizi biragoranye ariko njye nagerageza pe. Ariko kiri wiyogoshesheje ute? Ubizi ko ari iby'ikirenga nyine reka njye ndarenze. Umva. Ubuse niko wabishatse cyangwa bwari bwije bakajya bagusimbuka. Kuranda hakubuza umuturage kugeza ryari? Uzaba umuturage ugeze ryari pe? Utwo tuntu usigaye wambara se? Utu ngutu batwita Ray-Ban. Yego rwose. Bituruka hanze y'igihugu. Toka. Ubwo se niko uba wabishatse? Ubwo nyine, ubwo n'iri ngiri narikura. Bijya byose tukabifungurira icyarimwe. Icyarimwe rwose. Isengeri bakayibona kandi mwanemere bawuhisha. Aya, ibyo ngibyo tubyihorera ahubwo. Umva, bambwiye ko wageze hano kare. Sibyo? Naje kare. Byo mwana nazindutse. Imyenda yanjye wayifuze. Uburiri bwanjye wabushashe. Rwose narumiwe rwose. Mbwira ko nzajya nita ku mugabo wanjye, nite no kuri musaza wanjye. Ibyo bintu nabivamo si ubwo. Ngaho icyo nawe mbwira. Ubwo se abyumvishije yagira ngo iki koko? Byumva? Rero uraba utarabimubwira. Ariko none ibyo bintu nabimukwingukiriza nte? Ahubwo njye nari nzi ko abizi. Ntabwo natinyuka kubimubwira rwose. Ahubwo ko ndeba ndaba nkaho utabikoze. Reka njye kureba ninsanga utabikoze. Kire none haranyica. Kuki imyenda yanjye utayifuze n'uburiri bwanjye ukaba utabushashe? Ariko ibyo bintu njye nabivamo oya rwose. Mbabara ntabwo ibyo nabyiviramo oya pe. Ni gute ariko ubwo wabinsobanuriye? Oya ntabwo nakora imirimo ingana gutyo kandi nawe ukuze. Weho ntabwo uzi kwimesera. Ariko njyewe ni gute utanyumva ndi musaza wawe? Bwarage ngo umugabo wanjye azabivuga, ngo azabyumva. Ubwo se aramutse abyumvishije ko nza kukumesera, nkagusasira, nkaguhanagurira inkweto, ubwo si ibyo byavugwa he? Ariko umuntu wese wakumva ko ufasha musaza wawe ibyo hari ikibazo kibirimo. Ubwo kwimesera byakunanira. Ariko gute sha? Njye nimesera ariko gute uhari wowe uhari? Umaze iki? Ni wowe uzi kumesa, urumva? Ni nawe uzi kugira gute? Wowe nawe uzi gusaza. Ibyo ugomba kubikora. Nutabikora. Oya. Ntabwo nzakora njyewe rwose. Nta gahunda mfite yo kujya mbigukorera. Oya. Gusa nagenza ku wakangaye. Ushaka ko umuriro waka? Ushaka kwatsa umuriro? Wakijwe se n'iki? Ibyo ntabwo byawatsa rwose. Ibyo ntabwo ari byakwatsa umuriro. Njyewe ndakubwira ngo nutabikora ngenda kwera. Urumva ngenda rwose. Oya pe. Umva. Ntabwo bikora. Mbabarira byose ndagenda mbikoze. Ndagenda nkusasiye, ndakumesera, n'inkweto ndahita nzihanagura. Ngize. Ariko abana banjye barapfa iki? Kire murapfa iki? Si iki gikorwa cyawe se? Mwemere. Mbwira ibintu byose aba mbwira ibintu byose abimbwira ngo mbikore ngo ngwino. Rero Mahoro, urabona Kirenga ugomba kumwihanganira, ni musaza wawe. Reba Kirenga afite amatwara maremare, nanjye ubwanjye mucira bugufiya muhana, ni ugusaba ngo umuce bugufiya umwumve, nanjye nzajya ngerageza kumwigisha rwose mwana wanjye. Rwose mbwira ubu nzajya mvi iwacu nze musasire mumesere kuko umuhanagura n'inkweto, ibyo bintu najya mbishobora koko. Nzagerageza kumwigisha mwana wanjye, ujye wihangana rwose. Kirenga urabona afite amatwara maremare, nanjye mwigisha nciye bugufi kugira ngo numve ko twashyikirana, agaca bugufiya rwose. Jya wihangana mwana wanjye. Ubu se ngiye kugenda rero mbikore nsigaye yishimye. Ubu se nzagaruka ryari? Nzajya nkomeza mwigishe, hari igihe ubwo buretwa buzabuvamo rwose. Se ko wubatse urugo rwawe uzita ku mugabo wawe, wite no kuri musaza, bizashoboka se mwana wawe? Birakuvuna rwose, ariko nzagerageza mwigishe nawe. Nagushimira inama zawe rwose. Bana banjye ndabakunda, nimwe mukurikirana ndabakunda, mujye mwihangana sinzabone muhanganye. Jya umucira bugufi, dore Kirenga afite amatwara maremare rwose, ujye umenya ko afite amatwara maremare, umugenze bukeya nk'uko nanjye mugenza bukeya, kandi kwigisha ni uguhozaho. Ujye ugerageza rwose. Kirenga rero ni ukujya worohera mushiki wawe. Dore mushiki wawe uramurushya rwose. Ako murushya gute? Imirimo yose agomba kuyikora, kuko bigaragara ko dukurikirana, agomba kujya nawe nkurikira mu byo mutegekamo byose. Ese Kireka uri umusore ukaba uzi kwimesera, ukaba uzi ibintu byose kwikorera, urabona Mahoro azita ku mugabo we nawe akakwitaho koko? Agomba kubikora rero, agomba kubikora, niwe mukobwa agomba kubikora. Nese hari uwo yansigiye hano azajya abinkorera? Ese mwana wanjye wagiye wiga gukora nawe, ukabasha kwimesera, ukabasha kwifurira inkweto, ukabasha no kwiterera ipasi, ibyo byose ntiwabishobora ntufite amaboko usibye kurushya mushiki wawe. Ndaje mbyigeho, ariko si buri gihe. Ariko si ubundi bisa noneho ni ibiki wadukanye mama? Nabibonye. Ibi ni ibiki? Ibi ngibi ni iby'ikirenga, urumva? Ibi se ni ibintu? Inyogosho yose yo ni bwoko ki? Ni iy'ikirenga nyine, ndikubona kubwiye se. Nguko. Izina ni ryo muntu. Cyane rwose. Ngaho ndeberana. Wabibonye? Ibi ni ibiki? Wabibonye? Ni amasunzu se. Ni ibiki? Niko bimeze kabisa. Ko nzi ko se amasunzu yategaga abagore ageze ku bagabo gute? Oya, ibi ngibi ntabwo ari amasunzu. Nubwo nabyumvise mu mateka ya kure, ariko ntabwo byabaga bimeze gutyo. Bise ni ibiki? Navuga ati ibi ngibi ni iby'ikirenga. Sibyo? Ibi se byo ni ibiki ko? Ave. Ko wanze ukananira mwana wa. Iyo nakubwiye ngo ndajya nshishamo gake gake, ibyo ushaka mbikora, ariko ntabwo ari ibya buri gihe. Wagerageje ugaca bugufi koko ukumvira mwana wanjye. Nyine ntabwo nakubise nk'uko na papa yabikoze. Ndacishamo gakeya mbikora, ariko ntabwo ari ibya buri gihe. Aha ngaho ndategereje ibyo uzakora, ariko mu bintu ngusaba worohere mushiki wawe, umuhe amahoro, kuko nawe afite umugabo agomba kwitaho. Sawa nyine, ubwo ndabyumvise. Kirenga rero mwana wanjye nawe Mahoro, ikintu gitumye mbicaza hamwe ndagira ngo mbahane nteshe. Kirenga, umenye ko Mahoro yashatse umugabo atagomba kukwitaho, ahubwo agomba kwita ku mugabo we. Ugomba kumenya ko uri umusore ukimesera, ukiterera ipasi, ukihanagurira inkweto. Mahoro akita ku mugabo we, ntabwo yahora mu buretwa bwawe mwana wanjye. Jya ugerageza kunyumvira. Nzagerageza uko nshoboye. Ibyo bintu ni byo koko pe, agomba nawe kubyitoza. Ariko nawe nongera kumubwira ibintu bya papa ntazongere guseka. Nawe ntagaseke kuko birababaje. Byarambabaje. Nzajya nitwara mu gihe gikwiye nyine cyo guseka nseke, naho kubabara mbabare. Nawe ntugakabye ubutesi, iki gihe si icy'ubutesi mwana wanjye. Jya ugabanya ubutesi. Rero Kirenga mwana wanjye, wubaha mushiki wawe, niwe mukurikirana, umwubahe nawe akubaha. Urumva nawe maho jya wubaha musaza wawe. Si ukuvuga ko utazamwitaho, ikibazo yagira cyose ugishoboye wakimukorera, ariko ibyo byo ntiwabishobora kuko n'umugabo wawe abikeneye. Ariko se ubundi iyo nyogosho yawe ni bwoko ki? Nanjye nahoze mbimubaza. Inyogosho, imyambaro, uzi ibi ni ibiki koko? Ibi ni ibiki? Ni amasunzu se? Ni ibiki? Manza batamurangije. Ibintu ni ibiki wikoze? Akaba nibyo yikoze ku bushake. Urabona ibi bintu se koko ni ibiki koko? Akumwanditse. Dore ipantaro do ndebera koko. Urabona utambaye nka mayibobo koko? Ariko mwana wanjye, ipantaro zimeze gutya ntabwo muzizi. Mwana wanjye waretse umumayibobo koko. Neza yacitse ikiri nshyashya. Niko ibikoze. Rero nayiguze amafaranga meza gutya. Mwana wanjye mu bintu ngusaba, niba unyumvira nk'umubyeyi wawe nkunda, reka kwiyogoshesha gutya, ureke kwambara gutya, ureke no guca imyenda gutya, ubundi wubahe mushiki wawe. Bamweretse ubundi ukuntu wanditse wowe. Uko kuba umesha icyubahiro nk'umubyeyi urera neza koko. Ntabwo uzi ukuntu mama atwitaho, adusengera, adusabira. Gusa ubu koko mwana wawe sinzongere kukubona wiyogoshesheje inyogosho n'iyi myambaro uyambaye. Watsinze sha. Sinzongere kubona ufite iyi nyogosho n'iyi myambaro do. Ndebera ni ukuri. Sawa nyine murakoze kutugira inama mama. Sinjya nkugambanira. Abana banjye iyi mpanuro mbahaye nimuyumvire, mukayumvira nkuko nyibahaye, nzabagurira akantu we.